munsi mwiza ngiyewe murekezi Faustin nifuje kuguturira indirimbo wowe uwingabire Javier fanone tumba yume dimujwe n'urukundo mani cyo tugusabye numugisha n'amahora dashira uyu numunsi utazibagirana mu buzima bwanjye nawe mukunzi kubera iki gikorwa cyo kwambikana impeta y'urukundo mwijeje ko ntaza gutererana haba mu byiza cyangwa mu bibi nzarazwa ishinga nuko nzabona ucuza intimba sinzagoheka mbona ubabaye urabwanjye nzagutetesha kuko kuva none ubaye umubiri wanjye ubaye akara ko mu mara yanjye ubaye akabavu ko mu mbavu zanjye nzahora kwiriba mvomerera urukundo rwacu nguhirire nguhore rutoshye ngwino shenge nduwawe kandi na uruwanjye nta kizadutanya kuva none tubaye umwe duhujwe n'urukundo mana icyo tugusabye n'umugisha n'amahoro adashira reba ko n'inshuti n'abavandimwe ndetse n'imiryango batwizihiye umvizo mpumbu nayo mashyi maze ukunde ushira amakenga mbese ibi byose ntibiguha icyizere cyo kwaho nkujyanye ugiye wisanga n'ukuri mukundwa iwaca aho nkujyanye bazagufata nk'umwamikazi ibyiza byose nzabigukorera dusohoke tugende akaboko mu kandi n'uruhangu heke nurira nguhoze niba ubabaye ngushimishe tuzazenguruka mu bwami bw'urukundo ari nako duhumeka umwuka w'indabo zaho nzanyurwa nawe no kubaho kwanjye kose kuko ni wowe Imana yangeneye none tubaye umwe duhujwe n'urukundo mana icyo tugusabye n'umugisha n'amahoro adashira bageni beza bageni bahire tubifurije urugo rugendwa kandi ruhire muzabyara muheke amahoro imana abane namwe ibihe byo kuri uyu munsi mwiza ngiyewe murekezi Faustin nifuje kuguturira indirimbo wowe uwingabire Javier ibihe byose no murimbo wanjye
sangira mavure abakubuzi nzira bakeme wikomereze rubera rwabakubyaye wisangira ingeri yawe gahora n'ubupfura Zamberuruhimbi shuti nzakuberi chansi nunabona haga nuzigera uturaga iyo ugiza ujya iyo nakubona byose nduko bita maso narukubona mo dushimiriya duje yauji yo mitima nzarurinda byose ijana kizarubura Imana nyiringabo weme data uja ko tunezerwa n'inshuti n'abavandimwe badusanze mu birori unyemerere data uja tunezerwane nabo uwiteka imana nyiringabo hari gahunda twiyemeje ariko ndakwinginze kandi ndaguhamagaye kugira ngo umanukire data uja kuyitangiza kandi abaroyo no kwisoza
Uwiteka Imana Nyiringabo, duhamagaye Uwiteka Imana ishobora byose imbaraga zawe kugira ngo zibane natwe. Ibyo tutabasha gushobora ubishobore. Mwami wanjye ibyo twagusabye ubiduhe. Uwiteka Imana Nyiringabo, turushaho gushima izina ryawe rikomeye. Ngaho rero duhaye karibu n'ikaza abashyitsi binjiye muri uru rugo. Mwami wanjye ureke batubonere umugisha natwe tubamonere ubundi. Kandi nyakubahwa Imana, icyo tugusabye nuko mwami wanjye nukura amahoro yawe aganza hagati yacu. Data wa Israeli, buri umwe wese agataha umutima we wishimye unezerewe kuko hari icyo watugeneye umunsi. Unyemere rero ubane natwe muri gahunda zose. Tuguhaye karibu n'ikaze mu izina ryawe ryera Yesu. Icyo twigagaho cyangwa se twishimaga twibuka ni ya gahunda ya Girinka mu Nyarwanda, ndetse tutibagiwe na Nyakatsi bye bye. Ewe namugurukanya niko abavuga igiswahili bavuga. Murabizi yuko muri gahunda zihari muri iki gihugu umukuru w'igihugu ntakifuza umuntu uryama ku twatsi nk'utu ngutu cyangwa mu nzu ya nyakatsi cyangwa kugenza ibirenge bidafite inkweto. Mu bitabira ibyo bikorwa rero by'umukuru w'igihugu akaba ari abaturage barimo mwebwe. Abanagira ngo mbasabe mwiha amashyi mu gufatanya n'umukuru w'igihugu cyacu Perezida wa Repubulika. Wowe mfuri idasanzwe ugaba bigatinda igitaramo urimo ntarungu ikirangwamo. Abanagira ngo nkisabire yuko wakomeza ya gahunda, singuha umwanya urawusanganywe kuko uru ni urugo rwawe, ahubwo njyewe Kagabo Nestori ni umwana watojwe imico myiza ndatumwa ngatumika. Naho rero nyakubahwa kandi mubyeyi ikomereze za gahunda natwe tukurinye. Mwisanga mwisanzure uganiye tubataramire bose mugeze igihe namwe mwumva ko aho mwaje tutaje mwikandagiye. Murakoze. Nuko murakoze. Uri bisanzwe kuko turi isanga hano turabuye tuganire neza. Murakoze. Kugira ngo muje kora akazuba twabonye umunsi kabaye keza cyane. Iyo abantu bagize umucyo urumva umucyo ntacyo twawugereranya nacyo. Ariko tera n'icyaka urumva aka kazuba mugenzeho twabazima. Bukwihiye kugira ngo irasa n'isigayeyo ntugire ngo nyaka n'akazi mano, ariko nanone nitonde irasa n'isigayeyo mu joherwe n'abandi bantu batumbiye. Urakoze cyane ibindi bisanzwe iwanyu wakira abashyitsi mukabaha izimanu nk'iri ngiri kandi iryoshye turabanezerera. Murakoze kumvira. Muzesirahira amaso nagira ngo ntiwaje gusa, ahubwo muri gahunda yacu ya Girinka ngira ngo namwe hakurya iwanyu ishobora kuba yarabagezeho. Nagira ngo namwe mutubwire ibikorwa by'iterambere biri hakurya iyo ngiyo iwanyu kugira ngo dukomeze dutarama tuganira. Uko u Rwanda rw'imisozi igihumbi ni rumwe, dukoresha ururimi rumwe, u Rwanda rufite icyerekezo cyiza, urugo hakurya iwanyu muraho murakoma. Natwe twaje tunezerewe, twishimiye ibi byiza mufite. Ubwo nk'uko uyu musore utanga umwanya abivuga, ubungubu nshimiye ukuntu numvise indirimbo nziza mufite mwadusanganije, kandi nshimiye ukuntu wanyakiriye n'abo turi kumwe aha ngaha, biranejeje. Nk'uko wabimbwiye ko turi bukomeze kuganira, uwo mwanya
yarampaye kwa rukubasuza no kubagezaho rwose byishimo tubonye n'undi mwanya nuza kugira turakomeza tuganire nkuko bisanzwe bigenda muri imiryango yacu twembe. Uhigiro unkundire waramukanije biranezeza none akanya ngira ngo ubwire ibindi ku mutima nifuje kwivuga mpagurutse nkuko nabivuze ngera ahangaha mwaduhaye ikaze mutubyinira imbo nziza utubwira ibyiza ufite ahangaha tubabwira kuri wacu bihaba usanga n'ubundi imiryango isanzwe igira ibyiza gusa kandi ugasanga byinshi tubihuriyeho gusa hari iyo umwe arushije undi bimwe agira ukuntu bahura bakaganira kandi bakuzuzanya maze rero ubona uyu muryango ndi kumwe nawo aho tubagendereye nyine kugira ngo shobore kugira ngo nkubwire ikindi ku mutima nakira na karura bizi iwacu twarabaturaga kugira ngo tuganire neza none nkundire mfite umwikorezi mbangukira mukobwa wanjye mbangukira nti nzanira maze nguture murakoze ubundi nakeka ko murakoze cyane no kugira ngo nsigurire amagambo mfite umusaza bantumye umuryango wacu wantumye kugira ngo nguhagararire hanyuma mbabwire icyo umusaza yifuje ko nabagezaho mu gihe cyashize n'ubundi twaje ahangaha ariko tutangana uku nguku utubona urabyibuka kuko twaje tubabwira urukundo dufite ijambo ry'urukundo murarinezererwa namwe muri ishima mwumva kugira ijambo ryiza icyo gihe twababwiraga yuko tuje gusaba irembo ya Janvier hanyuma muradukundira murariduha irembo rirafatwa ibyasabaga byose biratungana ariko kuko gihe nyine ari wowe nanjye n'abandi bake cyane twari turi kumwe umuryango muto mutoya tuza kumvikana yuko wowe ku bwawe Janvier umuduhaye ariko tuba rero umwana n'uwo muryango umugari maze nzakwitegura hanyuma uwo muryango wose mutumize mwegeranye turebe koko twaguha uwo mugeni ariko ku bwawe waravuga kuti uko twabanye uko imiryango yabanye uko nkuzi ntakuru nakwima umugeni nibwo rero twasezeranye uyu munsi kubwira ko ndi buze koko nsanga muri mu birori mugaba mumeze neza nshima uwasenze uwasabye Imana yo mu ijuru ati rwose bahabonere umugisha
ni no mugisha kuko numva turi bonera kuko wakoreje umuryango wanurye nange nabimenye nza ni merekejwe n'umuryango ari ukuntungana wishimiye kumva iryo jambo ari warambwiye ko nabandi bari shyigikira kandi nizera yuko kuko bari buri shyigikire ukaduha umugeni umva rero ubutumwa nagira ngo mbagezeho uyu munsi numvaga kwa ruko basaba umugeni Uwingabire Janvier icyo gihe muvandimwe umpundire twari warambajije ariko se ko ugira abahungu aho ninde muri bo babarabengutse uyu mukobwa wanjye kugira nakubwiye ko ari Murekezi Faustin utumwana naramubonaga koko yarakuze meruka yari umusore none kuko amaze kugira igihe ndabona beranye n'uriya mukobwa wanjye igisigaye nuko umuryango wanjye wazabyemeza gusa ngiki cyari cyazanya rero imiryango yombi yateranye umpundire maze duhuwe umugeni twabasabye uyu munsi tujya ngo tusabe mu ruhame rwose abandi bose bahari urakoze urakabyare nizeye yuko ibingibi ubiduhaye wasenze yashatse kubivuga asa nuhinye gatoya ubundi bajyaga bagusabye nizeye kandi nizeye kuri vumbe mu izina rya Yesu kuri uyu munsi ndumva rero nkuko wavuze yuko imiryango izaba yateranira hari ari uwawe wazanye ari n'usanze twabishimye kandi umugeni twavuganye kuri urya munsi arahari ariko nagira ngo hano hari mugenzi wanjye turi kumwe nagira ngo yumva mvuze ngo arahari ngo uvuge uti ibyo twasezeranye byarahindutse oya nagira ngo rumwe ijambo abwire ko muri iyi minsi ari uguhera kuri uyu munsi no mu yindi minsi ishize ko noneho yari yazindukiye ko yaje wenda wabindusha ko byumva silasibe bravo mwana murakomeye uderukanye nyine hashize igihe ariko nashaka tutarakomeza inzoga atuye musaza yayobewe nuko bayipfundura yayobewe twanayisobonye waturebye uko wabigenza musaza amatsiko yamwishe ntazi n'ikirimo nari nzi yuko wa musore wadufashaga n'ubundi akomeza akabidufasha twe waje twese ko turi kumwe badutegeje yaragiye kureba buri uko abigenza ariko ndabona je iratungana arayifunguye neza umvise ko ifungutse nka indi nyine twa dusanzwe duhuriraho yari hari utuntu bajya bakoresha bagasomaho ariko noneho haje ikizungu cyiza cyane maze Nu, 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 n
Ndirango mwarwumvise ko rwengetse uzebuhigiro ndetse n'abakunganira nababwira iki aho nashaka kukubwira amakuru y'uwo mukobwa neza ko nari impari uza gufata irembo umukobwa wagiye urambika nicyo cya mbere hashize imyaka itatu kandi uzi yuko uyu mwana afashe irembo atatanze inka nifata irembo uwinjiye wese bararimuha yazanye ndabizi ariko wowe ntiwakora nk'ibyo ngibyo reka dukomeze urarambika umara imyaka itatu ibintu biraheberana twibaza ko byagenze niho umuhungu wajya agenda mu rugo ntiyongera kugaruka umwana anyarukiye kwa nyirakuru arayimutekerereza nyirakuru ati neza abahungu ndabafite umukobwa aramusabisha yaradutumiye nawe twaragutumiye wohereje umugabo w'abatisita yari ari muri uwo munsi mukuru barasaba barangiza bari bashigaje kuza gusaba ese gutegutsa kugira ngo tubashyingire none izo nama watugira ni izihe twemerere turimore tuzangana nabo kandi wowe ntitwakwangana kuko dusanzwe turi inshuti washyira mu kuri wamara imyaka itatu umukobwa ubwo yabona ko ari inge z'abasaza kuva hariya ku Gisenyi kuzagera aha ngaha ni iminsi myinshi ni imyaka itatu kuri Yesu imyaka itatu ingana n'umunsi umwe cyangwa iminsi itatu abizera rero bose bizera gutyo natwe tukizera nk'uko mwatubwiye ko mugena hari ibyo ni ibyo kuko mwayivuze neza ahari kuko uwo wa kabiri atigeze asoza mwarabibonye muti koko bishoboka yuko twaba twa ntimwibeshya ariko muvuga muti bishoboka yuko ejo n'ejo bundi azaza kuko mbatumyeho muti karifu arahari niyo mpamvu rero uyu munsi ngiye ibyo byose naje niteguye nk'uko twabisezeranye bikarangirira rimwe uwo nguwo akirorerera kuko nawe yasaga n'ugira ngo arebe uko mumeze ashaka kubarushya twe rero twaje kandi yari yaje ari umwe cyangwa batatu none twebwe twaje ubona umuryango ugana utya kuko tunanezerewe kubona uwo mugenakiranga kandi tuje kumusaba rero umugeni arakwa nyirakuru tubwire uko tubigenza mbese ntacyo twaje agakwa nyirakuru no ni wabo burya ni inzu imwe abavuye ni nko kuva ku muryango akajya mu kirambi yava mu kirambi ni inzu imwe mwebwe gusa muduha umugeni nyirakuru arishimira ko umwana washyingiwe hanyuma ibindi byose arababara ko twamuvugishije umubyeyi yishimira ko umwana washyingirwa ese naguhaye twahanye umunsi tukazajyayo nko mu mwaka uriyuza tubivuga nka ko umuyezu yabivuze muri aya mezi tubivuga nka ko umuyezu yabivuze nyuma y'igihe nk'iki tuzagereye nyuma y'igihe nakwemerera rwose nkunda ko nkunda ukanshimira ukangirira ibyiza bisabisa reka ariko se reka umukecuru nawe yaje ntiwumva se baraza kumubaza icyabitekerezo yaje azi ko ndi buze icyo ababwira ni ukubabwira ngo rwose uriya musaza ari mu nk'umugeni reka dutume wa mwana umukecuru arashaje cyane ari mu nzu reka tumutume agenda amubaze baze wa mukecuru cyangwa ko wa mukwe wacu twazakomeza cyangwa se twa mubwire yuko siriyasi yaje wawundi akunda cyane niko bambwiye ba nyirasenge nyuma hariya ariko ngira ngo niba hari abo byanyura bakagombye kubigaragaza murakoze se akwemereye ko
yakwakira sirase cyangwa dukomeze wa makobana yabivuze buriya nibyo yavugaga ni iryo jambo nyine